cyane urusaku rw'amakuru ahari? Harimo ibinyoma, harimo satani nyinshi, birivangavanze, ariko kurimo ni nk'10%. Yego. Nyuma y'ikibazo cyakomeje kuvugisha abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga cya Vestina, bivugwa yuko bishobora kuba iby'urushako bitaramugendekeye neza, Irene aje mu itangazamakuru atangaza ibintu byinshi. Nagerageje gukurikira ibiganiro yakoze yaba ku gitangazamakuru cye yewe no ku gitangazamakuru no ku kinyamakuru Igihe, hose urumva yuko ibi bintu bisa nkaho koko biteye inkeke. Mwumvishe amajwi dutangiranye, reka mubanze mwumve n'aya ngaya ubwo yaganiraga na Chita. Abantu bari kuvuga babyishimiye banabihamya ko ari byo, nabo nizisenyuka bazabimenya. nabo nyemo n'abashatse ejo munsi zashwanya gute bazamenya ko ari ibibazo gusa n'ibindeba zasenyuka zakubakwa birareba ba nyirabyo. icyo mbariza abakunzi ba Vestina na Dorcas bo bameze gute? Bameze neza, icyo ni kimwe. Icya kabiri kandi binatuma ibyo n'abamani munje ngiye kuvuga ngo simbizi nabambeki, ariko mood Vestina irimo ndayizi ijana gusa si yo gusharinga society kuko n'ubuzima bwe bwite. Ndakeka ibyo byose nimba mwabashije kubihuza murumva neza yuko byanze bikunze kwa Vestina hariyo, cyangwa Vestina afite ikibazo. Reka kuvuga ngo kwa Vestina hari ikibazo, byanze bikunze Vestina afite ikibazo, ariko ntagaruka ibiri kuvugwa byose ari ukuri nkuko mubyumvisha. Harimo ukuri, harimo bikeya by'ukuri, harimo pourcentage nkeya z'ukuri, hakabamo n'izindi pourcentage z'ibinyoma. Nukuvuga ngo ibyinshi biri kuvugwa ni ibinyoma, ariko mu byavuzwe byose harimo ibyiki iby'ukuri. Iby'ukuri tutari twamenya ngo ni ibihe, ariko hari ibintu byinshi bavuze ntashaka gusubiramo, nawe wumva ukumva umutima urakuriye ukavuga uti naho abantu barihangana. Mana yanjye, Irene afite akazi gakomeye kandi katoroshye, reka tunamushimire imbaraga bari gukoresha kugira ngo bagerageze kugira inama ababana no kubahagararira aho batari, ariko aka kanya ni ukuri ibibazo ni ibibazo. Igihari reka dusengere uyu mukobwa, kuko ikigaragara tudaciye ibintu ku ruhande afite ibibazo, arabifite pe. Kuko amakuru ahari biravugwa yuko yaba yagumye muri Canada, nubwo Irene atigeze ashaka kukomoza ahantu ari, ariko byanze bikunze uyu mukobwa yagumye muri Canada kuko baje wonyine, kuko kugenda barajyanye. Reka tugaruke kuri iyi nkuru, n'ubusanzwe tugaruke kuri iki kiganiro cyose yagiranye n'ikinyamakuru Igihe, ubundi byose tubive imuzi n'imuzingo. Ushobora kuba utaramenye ibi bintu Vestina yatangaje, reka tubigarukeho. Murindahabi Irene usanzwe ari umuyobozi wa MI Empire ureberera inyungu z'itsinda rya Vestina na Dorcas, yavuze kuri Ishimwe Vestina ukomeje kurikoroza ku mbuga nkoranyambaga. Uyu mugore aherutse kurikoroza nyuma yuko asangije abamukurikira amagambo aca amarenga ko yaba atabanye neza n'umugabo we. Mu butumwa yatambukije ku rukuta rwe rwa Instagram ariko agahita busiba nyuma y'iminota mike, Vestina yagize ati uyu munsi ubuzima mbayeho sibwo nahisemo, ndi mu bihe bigoye kandi sibyo nkwiye. Ndabizi ko nagize amahitamo mabi mu buzima bwanjye, ariko nta kundi. Imana yemera ko ibintu bimwe bitubaho kugira ngo tubyigiremo. Narize bihagije, nta mugabo uzongera kumbeshya ukundi ngo anyangirize ubuzima. Uyu mugore wumvikana nk'uwicuza cyane yavuze ko niyongera kugira amahitamo y'umugabo bazabana azaba ari uwo azi neza. Ati ubutaha ninjya guhitamo umugabo tuzabana azaba ari uwo tuziranye neza, nzi umuryango we ndetse na buri kimwe kuri we, nta muntu uzongera kunkoresha ukundi. Nubwo ubu butumwa bwahise busibwa, Murindahabi yemereye Igihe ko bwasohotse kuri konti ye bwite ya Vestina. Icyakora abera ibamba uyu munyamakuru wifuzaga kumenya niba koko ari we wari wabwanditse. Aha
ubutumwa bwarasohotse, bumaze gusohoka burongera burasibwa, hasohoka andi makuru avuga yuko ngo konti yari yahakinzwe, ariko nono aka kanya ntago Irene yemeje niba koko konti yari yahakinzwe cyangwa nimba ari nyir'ubwite wabyiyandikiye. Ahangaha yaruciye ararumira. Ahangaha turacyari mu rujijo. Yagize ati ibyo mwabonye byavuye ku rukuta rwa Instagram rwitwa Vestina, ni naho byahise bisibwa kubw'umutekano we. Ibirenze ibyo Uwiteka aduhana iki umugisha. Icyakora ku rundi ruhande Murindahabi yavuze ko ibibazo by'ubuzima bwite bwa Vestina adashobora kubisubiza, ahubwo ahamya ko umunyamakuru akwiye gushaka uyu muhanzi akaba ari we abibaza. Ati ibyo mumwandikire mu bimubaze, ni ku buzima bwite bwe. MIE Music dukorana na Dorcas na Vestina, umuhanzi agomba kugira ubuzima bwe bwite bw'umuhanzi kandi tukabwubaha. Ikindi kibazo Murindahabi yirinze gusubiza umunyamakuru ni ikijyanye n'impamvu batatahanye mu ndege nk'uko bajyanye bajya mu gihugu cya Canada. Ati amategeko y'indege ahamya ko abantu baziranye bagenda mu ndege imwe abahe. Icyo ni ikibazo Irene yarabashije. None se ubundi umwe aje imbere undi akaza nyuma, ikibazo cyaba ari ikihe? Dorcas na Vestina ibyo bapfana n'abakunzi babo si ibitaramo n'indirimbo, akabikorera aho ari ashaka. Yemerewe no kuvuga ngo ngiye kuruhuka akagenda. Ikizima nuko nta mezi 3 yashira utabonye igihangano cyiza. Aho niho turebera. Murindahabi wageze i Kigali ku wa 19 Ugushyingo 2025 ari kumwe na Dorcas gusa, yakomeje kubera ibamba umunyamakuru wifuzaga kumenya niba Vestina yaba yaratashye Kigali. Icyakora ahamya ko ameze neza kandi bavugana. Ati ameze neza n'ubu tumaze kuvugana, ari amahoro. Imyaka bamaze mu muziki imaze kuba 5, baciye mu bintu byinshi bibategura iba ari gucamo uyu munsi. Ndanashimira Imana ku nkuru mbi nyinshi mwakozeho zatumye bakomera. Aho umunyamakuru yamubajije atari ko hari n'inziza nyinshi zakozwe. Irene asa nkaho atsimbara ko hakozwe hagiye hakorwa inkuru ziri negative cyane. Murindahabi yavuze ko adashobora guhishura amakuru yuko umuhanzi we ari aho umuhanzi we ari kubw'impamvu z'umutekano we. Ati nkibona ukuntu mwese muraramye, nifuje ko aho umuhanzi wanjye ari bikomeza kuba ari ibanga, kandi ibyo mbifite mu nshingano kubwo kurinda amakuru ye. Uyu musore yongeyeho ko induru z'amakuru avugwa kuri Vestina arizo zatumye indirimbo yabo nshya itajya hanze, cyane ko we yemeza ko umurimo w'Imana ukorwa mu ituze. Bwasubizaga abantu bari kuvuga yuko ibi babikoze mu rwego rwo kugira ngo atwike. Nkurikije ikiganiro numvishe kuri MIE Empire, nicyo numvishe hano ku Gihe, biragaragaza neza ko byanze bikunze uyu mugore Vestina afite ikibazo ariko gitandukanye, harimo ibyo bamwe bagiye bavuga by'ibinyoma byinshi cyane, ariko hakaba harimo na dukeya dushobora kuba ari ukuri. Irene akomeje gushyira abantu mu rujijo ku kigendanye naho Vestina yaba ari. Rimwe ari kuvuga ngo ashobora kuba atabaye yaraje mbere se, ubundi akavuga ati sinababwira ahantu ari, ubundi hari naho bavuze ngo bakoze ngo baraza kuza kubona amashusho y'indirimbo bakoze, ngo kandi ngo iyo ndirimbo ngo yakozwe bari mu Rwanda, ngo ariko hari n'ayafatiwe Canada. Ariko mukuru umunyamakuru akamubaza ati se iyo ndirimbo yafashwe mbere yuko bagenda nk'amashusho yafatiwe mu Rwanda? Ukumva mukuri nyine hari amakuru Irene aryamyeho, ariko ni nabyo agomba kurinda umutekano uwo areberera. Mu gihe gikwiriye dushobora kuzabimenya, reka dukomeze dutegereze. Ariko igihari musengere Vestina, n'ukuri musengere Vestina. Ari mu bihe bitoroshye, ari mu bihe bikomeye. Umuntu wibwira yuko nta cyabaye, uwo muntu ari kwishuka. Umuntu wibwira ko nta cyabaye ari kwishuka. Ikibazo cyaravutse, igihari nuko ahubwo
tugomba kuguma ku mavi tugasengera uyu mukobwa wacu cyangwa uyu mugore wacu akaza kumererwa neza akongera akisubiza. Naho ubundi bitabaye ibyo haza kuzamukiramo n'ibindi. Igihari nkurikijeho ibyo biganiro byose uko ari bibiri numvishe ni uko byanze bikunze bishobora kuba ibintu bitameze neza